turabashimiye abakurikiye Patrice TV tumwe muri kiganiro nyigisho za Kiliziya turi kumwe na nyiricyohero Musenyeri Sinari Bidouar umushumba wa Diocese ya Cyangugu uyu munsi turaza kuvuga kuri Bikira Maria nanone tumaze iminsi tufite ibiganiro by'uruhererekane bitwinjiza mu butumwa bwa kibeho bidusobanurira ubutumwa umubyeyi yatangiye kibeho ariko nkuko twegereje Assomption turaza kuzirikana by'umwihariko uburyo umubwiye Bikira Maria yadutoje guhimbaza Assomption tukaba dushimiye rero Musenyeri Sinayobye Monseigneur nagira ngo muramutse abatureba murakoze cyane Yesu Kristo akuzwe nishimiye kwifatanya n'abakristo bose mu kwitegura guhimbaza umunsi mukuru ukomeye cyane umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru ry'umubyeyi Bikira Mariya murakoze Monseigneur Sinayobye ni umushumba wa Diocese ya Cyangugu ariko ni n'umwanditsi yanditse igitabo kuri kibeho yabikoze ubushakashatsi mu masomo ye ariko yanditse n'igitabo cyitwa ikibeho isi yasabanye n'ijuru ubutumwa nyina wa jambo yatangiye mu bimenyetso kikaba rero igitabo rero cyiza cyane kirimo ibimenyetso byakumvwa na buri muntu wese byafasha rero umuntu mu kwemera kwe guciriritse cyangwa se guhambaye ariko kwemera kwacu iteka kuba gukeneye ibimenyetso bifatika dushingira kugira ngo gukure Monseigneur nagira ngo mbashimire uyu munsi turaza kuvuga kuri Assomption nagira ngo mbanze mbabaze Monseigneur Assomption muri Kiliziya mu mahame ya Kiliziya yaje ite yatangiye ite yemejwe ite mwe mwa icyo mudusobanurira mu kwemera kwacu mu mahame y'ukwemera no kuvuga ingingo z'ukwemera twahishuriwe n'Imana ubwayo zirebana n'umubyeyi Bikira Mariya harimo iryo hame rya Assomption no kuvuga umubyeyi Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru mu ikuzo ry'ijuru n'umubiri we na roho ye icyo nicyo twemera ni hame ryatangajwe ku mugaragaro na Papa Pio wa 12 mu mwaka w'1950. Dore uko Papa yabitangaje nk'ihame abakristo tugomba kwemera. Yagize ati turahamya, turatangaza kandi turasobanura nk'ihame twahishuriwe n'Imana ko utasamanywe icyaha umubyeyi w'Imana Mariya wakomereje wagumye kubisugi kuvuga wagumanye iteka ubusugi nyuma yo gusoza ubuzima bwe hano ku isi yererejwe n'umubiri na roho bye mu ikuzo ry'ijuru yabitangaje mu nyandiko tugenekereje mu rurimi rw'ikinyarwanda twavuga ngo ni Imana ihebuje mu bwiza munificentissimus Deus iryo hame rero rikaba nk'uko tubizi ari irya kane mu mahame y'ukwemera areba umubyeyi Bikira Mariya murakoze Monseigneur muratubwira ko ari ihame rya kane ariko mwatubwira n'andi mahame ya kuri Bikira Mariya Kiliziya yemeje kugeza ubu no kwibutsa rekanya nyibutsa abakristo amahame y'umubyeyi Bikira Mariya tubanze twiyibutse ko ashingiye kuri Yesu Kristo kwigira umuntu kwiyobera ryo kwigira umuntu kwa Yesu Kristo ashingiye kuri Yesu Kristo bigize umuntu ndee umubyeyi Bikira Mariya kandi ayo mahame ya Bikira Mariya kwarane akatwereka uburyo natwe duhamagariwe kubaho mu gukurikiza Yesu Kristo muri ayo mahame tubona ko Bikira Mariya tubereye irebero atubereye urugero rwo kugenda mu nzira yanyuzemo kugira ngo natwe tugere aho yageze mu kuyibutsa rero ndanavuga ibyo byombi uburyo ashingiye kuri Yesu Kristo
n'uburyo aduha urumuri natwe mu nzira yo gukurikira Yesu Kristo. Ihame rya mbere ni Bikira Mariya nyina w'Imana. Iyo tuvuga ngo Bikira Mariya nyina w'Imana, tuba tunahamya mbere na mbere ko Yesu Kristo nyine ari Imana. Nicyo konsili yabereye Efeze ikera cyane mu myaka ya kera, mu mwaka wa 431 yatangaje ku buryo bukemura impaka ko Yesu Kristo ari Imana rwose yigize umuntu mu nda y'isugi. Iyo konsili ya Efeze ikongeraho ijambo rivuga nyine ko Bikira Mariya ari nyina w'Imana mu rurimi rw'Ikigereki Theotokos. Yesu Kristo ni Imana rwose yigize umuntu mu nda y'isugi Theotokos, kuvuga umubyeyi w'Imana. Iyo konsili yahamije ko Yesu Kristo ari Imana, bivuze rero ko uwamubyaye yabyaye Imana. Uwo yabyaye ni Imana, uwamubyaye ni umubyaramana, ni umubyeyi w'Imana. Byashimangiwe na konsili yindi yabereye Kalisedwane, naho ni kera mwaka 451, yatangaje ko Yesu Kristo ari Imana rwose n'umuntu rwose, ko yabyawe n'Imana Data mbere y'ibihe byose mu bumana, kandi ko yabyawe kubw'umubiri kubera umukiro wacu. Konsili ikongera igashimangira kubera umukiro wacu, yigize umuntu abyarwa n'umubyeyi Bikira Mariya kubera umukiro wacu, abyarwa na Bikira Mariya kubw'umubiri. Iyo konsili igahamya ityo ko Yesu Kristo ari Imana rwose akaba n'umuntu rwose, akabyarwa rero bakongera bakagaruka ku irya jambo ryavuzwe na konsili ya Efeze Theotokos, umubyeyi w'Imana, bagashimangira ko Bikira Mariya ari umubyeyi w'Imana. Izo konsili zombi rero zihamya ku buryo bukemura impaka ko umubyeyi Bikira Mariya kuko yabyaye ari Imana, ko rero ari umubyeyi w'Imana. Urumva ko iyo tuvuze ngo Bikira Mariya ni umubyeyi w'Imana, biba bishingiye ku ihame ry'uko Yesu Kristo ari umuntu rwose, ari Imana rwose, akaba n'umuntu rwose. Ko Yesu Kristo wavutse mu nda ya Bikira Mariya ari Imana yigize umuntu. Ihame rero rya Theotokos ko Bikira Mariya ari nyina w'Imana, siko nikibeho. Bikira Mariya niho yabanjirije ku munsi wa mbere wibonekerwa. Alfonsine yaramubajije ati se mugore urinde, ahera kumubwira ati ndi nyina wa Jambo. Ndi nyina wa Jambo ni kuvuga ndi Theotokos, ndi nyina w'Imana. Bahita bumva ko umubyeyi Bikira Mariya atugaruye mu nyigisho za Kiliziya, mu kwemera kwa Kiliziya. Kuvuga ngo ndi nyina wa Jambo ni ukugira ngo duhite twumva tudashidikanyije ko ubonekeye abana b'ikibeho ari wa wundi Kiliziya yemera kuva mu ntangiriro ko ari Theotokos, ko ari umubyeyi w'Imana. Bikanavuga rero ko atwereka Jambo, ikimuzanye no kutwereka Jambo. Iryo hame rya Theotokos ridufasha kumva kubyerekeranye na Yesu Kristo, ko Jambo w'Imana yigize umuntu kugira ngo aducungure. Iyo tuvuze Theotokos duhita twumviraho ibyerekeranye n'umukiro wacu, kuko Jambo yigize umuntu kubera twe. Icyo Kalisedwane yavugaga kubera twe umukiro wacu. Theotokos rero Bikira Mariya umubyeyi nyina wa Jambo, nyina w'Imana, ni uguhamya ubumana bwa Yesu Kristo, kandi ubumana bwa Yesu Kristo ni ukubera umukiro wacu.
bikanatwereka bikanadufasha kumva no gutekereza uburyo Imana yashatse kubana natwe. Iyo Imana niba Imana yarahisemo kuzidusanga inyuze mu mutima no mu mubiri wa Bikira Mariya mwene muntu nkatwe, biratwereka biradushubira ko Imana ishaka ko tubana nayo ku buryo. Nibwo buryo Imana yahisemo bwo kuza natwe mu mutima wacu kugira ngo tubane nayo. Ibi nyagasani Yesu yigisha mu ivanjiri atuza nkunda gakurikiza amategeko yanjye na Data azamukunda maze tuziwe tubane nawe. Mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 14 umurongo wa 23. No kuri twe rero kuri twe iryo hame ryo ko Bikira Mariya ari nyina w'Imana ari nyina wa Jambo bitwereka ko duhamagariwe kuba natwe nka Bikira Mariya, kuba nka Mariya ni ukuvuga gutwita Imana, ni ukuvuga gutwara ijambo ry'Imana mu buzima bwacu, rya jambo ry'Imana rigatuma Imana iza muri twe kuko tukurikiza amategeko yayo, kuko twubaha amategeko yayo. Bityo natwe nk'uko nyagasani na Yesu abivuga mu ivanjiri ati ba umubyeyi wanjye ninde, abavandimwe banjye ni bande, na bumva ijambo ry'Imana bakarikurikiza. Muri iyo hame harimo rero n'umuhamagaro wacu twese wo kuba abatwara Imana nk'umubyeyi Bikira Mariya. Kuba nyina wa Jambo ni naho hashingiye kuba nyina w'inyokomuntu, kuko yabaye nyina wa Jambo aba na nyina w'abantu, ni ukuvuga umubyeyi wa Kiliziya. Wabyaye Kristu ari we mutwe wa Kiliziya, yanabyaye ingingo z'umubiri wa Kristu ari twebwe Abakristu. Kuba ari nyina w'Imana yitegeka kose bituma aba n'umubyeyi wacu. Nicyo nyagasani Yesu yatangaje mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 19 umurongo wa 26 na 27, ngo abwira Yohani ati yabanje kubwira umubyeyi Bikira Mariya nyina ati dore umwana wawe, abwira na Yohani uraduhagarariye twese ati dore nyoko. Kuba rero ari nyina wa Jambo ari nyina w'Imana bituma nibyo bikomokaho kuba nyina w'abantu, kuko abyaye Jambo abyara n'abavandimwe ba Jambo aribo twebwe. Ihame rya kabiri turabivuga twihuta kuko ni ukwibutsa. Mariya yakomeje kubisugi. Mariya ubwe arabihamya mu ivanjiri ya Luka umutwe wa 1:34, ngo ibyo bizashoboka bite kandi nta mugabo mfite, nta mugabo ngira. Bikira Mariya duhamya ko Bikira Mariya yakomeje yabaye isugi iteka, ni ukuvuga mbere yo kubyara, mu gihe cyo kubyara yabyaye kandi ari isugi. Ibyo tubyumvisha ukwemera kubyara uri isugi. Kubera iki? Kubera ko yabyara n'Imana, n'Imana ishobora byose. Hanyuma akomeza no kuba isugi na nyuma yo kubyara. Ubusugi bwe butwigisha kuwo yasamye kubasha bwa Roho Mutagatifu atari umuntu nk'abandi, ahubwo ari Imana. Kuvuga ubusugi bwa Bikira Mariya bugaragaza ububasha bw'Imana, bura n'urumuri kubasha bw'utwereka ko twumva kuwo yabyaye ari umushobora byose, yatumye umubyara atari adatakaza ubusugi bwe. Kuvuga utwereka uburyo budushurira kuri Yesu Kristo. Hanyuma ubusugi bwe kandi no kuri twe bukatwigisha n'ubuhanuzi. Niko twavuga ubusugi bwa Bikira Mariya n'ubuhanuzi, buhanura ko Kiliziya ari wa mugeni w'isugi. Umubyeyi Bikira Mariya tumwita ikone ya Kiliziya, ni ukuvuga ni irebero. Bikira Mariya icyo yabaye cyo nicyo Kiliziya ihamagarirwa kuba cyo mu mateka yayo. Ubusugi bwe bugahanura Kiliziya wa mugeni w'isugi, ku byanditswe bitubwira ngo ubengerana
utagira ubwandu n'iminkanyari tubwirwa ni baruwa y'Abanyefezi umutwe wa gatanu murongo wa 27 tujye ku ihame rya gatatu Bikira Mariya utasamanywe icyaha Immaculée Conception ubutasamanywe icyaha bwa Bikira Mariya ni imbuto y'ugucungurwa dukesha urupfu n'izuka bya Yesu Kristo byatangajwe na Papa Pio wa 9 ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 12 1854 dore amagambo yabitangajemo kamvuge arangiza iryo tangazo bavuga ngo turatangaza turemeza kandi turasobanura kwihame rivuga ko umuhire Mariya kuva gisamwa biturutse ku ngabire n'ubuntu bwihariye bw'Imana isumba byose bishingiye kandi ku gucungurwa kwa Yesu Kristo umukiza w'inyokomuntu Bikira Mariya yarinzwe ubwandavure bw'icyaha cy'inkomoko ati turahamya kw'iryo hame twarihishuriwe n'Imana ko rero rigomba kwemerwa ku buryo budashidikanywa n'abakristo bose ni ihame rihamya ko Yesu Kristo akiza nanone twongere tubishimangire ihame rya Bikira Mariya rishingiye kuri Yesu Kristo rigaragaza Yesu Kristo ridufasha kwemera Yesu Kristo rigira iteka icyo riduhishurira kuri Yesu Kristo iri hame ry'uko Bikira Mariya atasamanywe icyaha ritwereka ko Yesu Kristo akiza ni urubuto rweze ku gucungurwa kwa Yesu Kristo gucungurwa kw'inyokomuntu ku Yesu Kristo adukiza icyaha kweduki Yesu Kristo adusikiza n'ubusembwa bw'icyaha kuri twe rero bikatwereka ko kaduhishurira ko umuhamagaro wacu ari ubutungane ibyo dusoma muri Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 48 ngo mwebwe rero muraba intungane nk'uko so mu ijuru ari intungane bikatwereka ko inema y'Imana iturinda icyaha tugeze ku ihame rya nyuma Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru n'umubiri we na roho ye icyo twemera n'icyo ngicyo ni ikuzwa ry'umubyeyi Bikira Mariya mu bwami bw'ijuru mu ikuzo ry'ijuru n'umubiri we na roho ye twongeye twibutse icyo twemera nuko mu bubasha bw'Imana Bikira Mariya ajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye iryo hame rifite ishingiro muri igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 12 umurongo wa 2 n'ukurikiraho ngo mbona mu ijuru ikimenyetso ni hano bihamya ikimenyetso gikomeye ngo yari umugore wambaye izuba ukwezi n'inyenye ukwezi munsi ibirenge bye ngo atamirije urugori rw'inyenyeri 12 ikimenyetso gitangaje mu Bikira Mariya yamegeye Assomption rishingiye ku bumwe bw'indatana bwa Bikira Mariya na Yesu ubumwe bw'umubiri cyambere ni ubumwe bw'umubiri hanyuma rero n'ubumwe bwa roho ubumwe bw'umutima mu kwigira umuntu mu nda Bikira Mariya Yesu yiyunze rwose nawe kubw'umubiri umubiri wa Bikira Mariya ni wa mubiri watwaye ushobora byose uwo mubiri rero watwaye ushobora byose birumvikana kutashoboraga kuguma mu bushanguke bw'igitaka nk'abandi bantu bose bombi bunze ubumwe muri kamere muntu bagombaga rero kunga ubumwe muri kamere Imana mu ikuzo ry'ijuru hari rero n'ubumwe bw'umutima Mutagatifu Augustine yatwibutsa ko Bikira Mariya yatwaye Yesu mu mutima we muri roho ye amutwara no mu mubiri we ntabwo ari mu mubiri gusa bunze ubumwe bwa Yesu na Bikira Mariya nubwo umubiri kandi bukaba n'ubwa roho kuko yabaye umuziranenge kuko yabaye Bikira Mariya yabaye umuziranenge
bityo agira uruhare mu gutsinda icyaha abyara wakuyeho icyaha cy'isi. Uruhare rwa Bikira Mariya n'urwo nguru, nuko yemeye kubyara ukuraho icyaha cy'isi, kandi nawe no mu buzima bwe akemera kwinjira muri uwo mugambi wo gutandukana n'icyaha, akaba umuziranenge mu byerekeranye n'umuhamagaro we, kandi akaba umuziranenge no mu mibereho ye. Bityo rero Bikira Mariya yagombaga gusangira na Kristo umutsindo, kuko yagize uruhare rukomeye rw'indashyikirwa mu kubyarira isi, mu kubyarira inyoko muntu wakuyeho icyaha cy'isi. Asomusiyo rero ishingiye birumvikana ku ihame rya Pasika. Pasika ivuga umutsindo, Kristo utsinda icyaha, ikaba ishingiye kandi no kuri Ascension, Yesu Kristo asubira mu ijuru. Asomusiyon mu yandi magambo twavuga ko ari ubuhamya ko Kristo wazutse yasubiye mu ijuru, bityo akadukingurira, agakingurira inyokomuntu yose amarembo y'ijuru. Bihamya ko Kristo wazutse azatuzura imibiri yacu akayihindura nk'umubiri we w'ikuzo. Asomusiyo umubyeyi Bikira Mariya n'ubwo buhamya butwereka ko Kristo wazutse yadukinguriye amarembo y'ijuru. Urumva rero ko amahame yose ya Bikira Mariya, kandi ibyo ngibyo ni byiza ko abakristo tubitwara ku mutima, tubyumva neza. Amahame y'umubyeyi Bikira Mariya ashingiye kuri Yesu Kristo, kandi akerekana umuhamagaro wa Kiliziya. Kuvuga Bikira Mariya, umuntu aba ariho avuga ibyo Yesu Kristo yaduhishuriye. Bikira Mariya, iyo tuvuga umubyeyi Bikira Mariya, dushingira kuri Yesu Kristo, niwe wamutubwiye. Yesu Kristo niwe waduhishuriye iby'Imana byose, anaduhishura rero umubyeyi Bikira Mariya. Iyo tuvuga Bikira Mariya tuba twumvira Yesu Kristo, iyo dukunda Bikira Mariya tuba dukurikiza ibyo Yesu Kristo yatubwiye. Ntabwo ni ukubishimangira rwose. Umubyeyi Bikira Mariya kumuvuga, kumukunda, kumugira umubyeyi nk'uko Yohani yabidutoje, ni ukumvira Yesu Kristo. Yesu Kristo yabitangaje ku mugaragaro ati dore nyoko, kuvuga murebe mumenye. Nicyo navuga kuri icyo kibazo warumbajije Jean Pierre. Amahame arebana n'umubyeyi Bikira Mariya mu mateka yo gucungurwa kwacu harimo n'ihame tugiye guhimbaza ku munsi mukuru wa Asomusiyo, ihame ry'uko Bikira Mariya yajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Murakoze Monseigneur kutwibutsa amahame Kiliziya yaduhishuriye, ariko ni n'amahame ari mu buzima bwacu bwa Gikristo kuko tuyahimbaza, tuyabamo nk'abakristo. Monseigneur, nagira ngo mbabaze none kuri Asomusiyo by'umwihariko. Asomusiyo itumarira iki? Ni urumuri rw'imitima yacu. Abantu bakunze guhimbaza Asomusiyo kuri uwo munsi, abakristo bose barawuhimbaza kandi bishimye. Nagira ngo mbabaze ni ubuhe butumwa Asomusiyo iduha ku buryo umuntu yabyumva ku giti cye akabinjiramo. Asomusiyo ni urumuri rw'imitima yacu nk'abakristo twacunguwe na Yesu Kristo, kandi turi mu rugendo na Bikira Mariya yakoze hano ku isi. Twibukije ko mu gutangaza Asomusiyo, Papa Piyo wa 12 yavuze ngo umubyeyi Bikira Mariya utasamanywe icyaha, umubyeyi w'Imana wakomeje kuba isugi ngo arangije ubuzima bwe bwa hano ku isi, ngo yererejwe mu ikuzo ry'ijuru n'umubiri we na roho ye. Bivuga ko mu by'ukuri iryo hame ryo kujyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya riduhamagarira
gukora urugendo rwano ku isi nk'uko Bikira Mariya yarukoze. Ni ukuvuga twemera ijambo ry'Imana nk'uko aryemeye, bityo natwe tukaba tukaba nka ba Mariya mu bundi buryo, batwara Imana mu mutima wabo kandi bakurikiza ijambo ryayo. Tugahorana isuku y'umutima nka wa mugeni w'isugi ugenewe kubana n'umugabo we ariwe Yesu Kristo. Tugahamagarirwa natwe kwirinda icyaha nka Bikira Mariya utasama mu cyaha, kugira ngo natwe tuzagire umwanya uruhare muri iryo kuzo ry'Imana. Asomusiyo rero iba gutyo urumuri ku Mukristo wese, itwigisha, itwibutsa. Nabivuga nko mu ngingo eshatu. Icya mbere nuko itwibutsa izuka ry'abapfuye no kubaho kw'iteka. Asomusiyo ni uguhamya ko ibyo bisubiremo bishimangire ko duhamagariwe kwinjira muri bwa bwami bw'ijuru. Nyagasani yadukinguriye mu rupfu n'izuka bye. Assumption ni ukugira ngo natwe tuhorane amizero yuko duhamagariwe ijuru. Dore uko tubisoma mu ibaruwa Paul yandikiye Abanyatesaloniki umutwe wa kane umurongo wa 13. Ngo Paul aravuga ngo ni ukugira ngo mudaheranwa n'ishavu, tubandikiye ibi kugira ngo mudaheranwa n'ishavu nk'abandi batagira icyo bizera. Twemera ko Yesu Kristo yapfuye kandi yazutse, ni nako abapfuye Imana izabazura, uvuga bagasangira ikuzo na Yesu Kristo. Asomusiyo rero twibutsa iyo ngingo ikomeye y'izuka ry'imibiri yacu, izuka ry'abapfuye. Assumption itwibutsa ko duhamagariwe kurangamira ijuru. Ngo nimurangamire iby'ijuru aho kurangamira iby'isi. Assumption ituhamagarira, itwibutsa ko dukwiye guhanga amaso aho umukiro wacu w'iteka uri, ni ukuvuga mu ijuru. Assumption ikaba ikimenyetso kidufasha kwikomeza amizero mahiri yuko aho mu ijuru ariho twese duhamagariwe, ariho n'abacu bagiye. Bikanatwibutsa rero ko abacu bapfuye badutanze kwitaba Imana bari mu bwami bw'Imana. Urumva ko Assumption inaduha ayo mizero mahiri aho dushingira kwemera ko abacu bagiye batubanjirije bari mu biganza by'Imana. Ikindi cya kabiri, Assumption itwibutsa ko umubiri wacu ugenewe ikuzo. Assumption inagira ikivuga ku mubiri, kuko Bikira Mariya yajyanywe mu ijuru na roho ye ariko n'umubiri we. Ituma rero dutekereza no ku mubiri wacu. Umubiri wa Bikira Mariya wahawe gutwita Imana, wahawe no guhabwa ikuzo mu ijuru. Ni ikimenyetso rero kirebana n'imibiri yacu. Imibiri yacu ni ingoro ya Roho Mutagatifu, niko byanditswe bitubwira. Imibiri yacu ni ingoro ya Roho Mutagatifu. Paul akongera akavuga ati nimusingize Imana mu mibiri yanyu, kuko umubiri wacu ari ingoro ya Roho Mutagatifu. Biratwibutsa rero ko dukwiye kwirinda kuwukoresha icyaha. Umubiri wacu ugenewe ikuzo ry'Imana. Biratwumvisha ko dukwiye kuwuha agaciro, ko tuwugira icyubahiro. Kubaha umubiri wa mwene muntu ni ubutumwa bwa Gikristo, umubiri wacu bwite ariko n'umubiri w'abavandimwe bacu. Niyo mpamvu iyo tuvuga umubiri no kugira icyubahiro umubiri, kuko umubiri nyine ugenewe izuka, ugenewe ikuzo. Iyo tubyumva gutyo niho twumva ko impamvu dukwiye guteza
gutuma amajyambere y'umubiri ashoboka kugira ngo dufate neza wa mubiri ugenewe izuka. Niyo mpamvu turwanya nk'ubukene, niyo mpamvu twebwe abakristo tugomba guhora dukora ibishoboka byose kugira ngo abantu bavurwe neza, kugira ngo dufate neza umubiri w'umuntu, kuko umubiri w'umuntu ugenewe ikuzo ry'Imana. Niyo mpamvu ari itegeko kugaburira ushonje, kwambika umuntu mukene no kugira ngo wa mubiri we uwubahe, bityo uwubahe ikimana yahaye agaciro kandi kigenewe kuzahabwa ikuzo. Assomption urumva iduha urumuri no mu buryo tubaho hano ku isi mu buzima busanzwe, gufasha umukene burya no guhimbaza neza Assomption, kuvura umuntu neza ugafata umubiri we neza ukawuvura indwara, ugaha umuntu icumbi utari ifite, ugaharanira amajyambere y'umubiri, ni uguhimbaza neza Assomption, kuko ni ugufata neza umubiri waremwe n'Imana, ni ukubahiriza umubiri ko ari ingoro y'Imana, kuko uwo umubiri nyine ugenewe ikuzo ry'Imana. Indi ngingo ni uko twese twaremewe ijuru. Assomption itwigisha, itwibutsa kurangamira iryo juru, ko twese iwacu ukuri ari mu ijuru, ko twese turi mu rugendo rugana ijuru. Nyagasani Yezu amaze kuzuka yabwiye abe ati, ngiye kwa Data kubategurira imyanya, mwese ngiye kubategurira imyanya. Assomption rero itwibutsa ko buri muntu wese wacunguwe n'amaraso ya Yezu Kristo afite umwanya mu ijuru. Assomption ni nko gutwicira ijisho kugira ngo Bikira Mariya muri icyo kimenyetso gikomeye cya Assomption itangaza Imana yamukoreye, bitwibutse ko buri wese afite umwanya mu ijuru. Noneho rero twibaze uburyo Assomption idufasha kwibaza, ntabwo ari uguhimbaza gusa umunsi mukuru abantu baterana bakaririmba bakabyina, ahubwo ni n'umunsi wo kwibaza uburyo buri wese akora urwo rugendo rugana ijuru. Buri wese akibaza ati, nyuma y'urupfu hari iki? Muri iki gihe hari abantu kubera kurangarira mu by'isi no mu bitekerezo no mu mirimo no mu by'isi byose bidutwara umutima, hari abantu batinyuka bakavuga ngo nyuma y'urupfu nta gihari. Assomption itwibutsa uko kuri, nyuma y'urupfu hari ubuzima, hari ubugingo Imana yaduhishuriye. Assomption rero ikatwereka, ikadufasha kumva ko icy'ingenzi muri ubuzima bwacu ari uguhorana n'Imana muri ubu buzima, ko turi abagenzi batwaye Imana mu mutima wabo, kandi bahamagariwe ubugingo bw'iteka mu ijuru. Ijuru, Assomption itwibutsa uko kuri ku ijuru ririho kandi tugenda turisanga. Murakoze Monseigneur. Abantu ndakeka ko bumvise neza Assomption n'ubutumwa iduha buryo. Nagira ngo babaze Monseigneur ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 8 1982 Bikira Mariya arakibonekera bariya abakobwa batatu, umunsi yaranababonekeye wabaye umunsi ukomeye cyane mu mateka ya Kibeho, harimo ubuhanuzi, harimo impanuro Bikira Mariya yagiye aduha ikomeye cyane. Nagira ngo Monseigneur mudusobanurire kuri iyo tariki, kuri uwo munsi ibyabuze, ndetse munatusobanurire uburyo Bikira Mariya dutoje uburyo twahimbaza umunsi mukuru wa Assomption. Ni ikibazo cyiza kidufasha no kwitegura guhimbaza Assomption. Nibutse ko umubyeyi Bikira Mariya yahawe na Yezu Kristo umwana we ku musaraba inshingano yo kudutoza. Kuriya yavuze ngo
abwira nyina ati dore umwana wawe bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo nguhaye inshingano yo kumubera umubyeyi ukamurera ukamutoza ukamutoza kuba uw'Imana ukamwigisha ukamuhanura mbese ukamureramo umuco w'ivanjiri ne Bikira Mariya rero abikora ku buryo bwinshi yabikoze mu buzima bwe bwose aba umwigishwa ntangarugero wa Yesu Kristo ntabwo dukunze kubivuga muri iyo mvugo ariko nibyo Bikira Mariya yabaye umwigishwa w'umwana we niwe mwigishwa wa mbere niko nyirubutungane papa Paulus wa gatandatu mutagatifu yabyigishije kiliziya atubwira ati ku gukunda umubyeyi Bikira Mariya kiliziya yubaha umubyeyi Bikira Mariya kubera ko umubyeyi Bikira Mariya ari urugero rwa kiliziya niwe utwereka uburyo bwo gukurikiza ivanjiri akanongeraho ati umubyeyi Bikira Mariya ni rumwe mu ngingo zigize umubiri wa Yesu Kristo ariwe kiliziya ariko ati urwo rugingo rukaba urugingo rw'akataraboneka urugingo rwihariye urugingo rw'intangarugero ku buryo bukomeye Bikira Mariya rero ni umwigisha w'abakristo mu buryo bwo kubaho ndagira ngo bigarukeho mu kanya ariko no mu bundi buryo bwo kutwigisha harimo rero no kubicisha mu ngabire y'ibonekerwa yemewe na kiliziya niko yabigenje kibeho ku itariki ya 15 nk'uko umaze kubitwibutsa 15 z'ukwezi kwa 8 2022 nibutse ko ni assumption ya mbere yari ibaye nyuma yuko Bikira Mariya abonekeye kibeho abantu rero bari benshi ari sinijuru benshi cyane nibwo bwa mbere kibeho yari igize abantu benshi kuri urwo rugero biteguye abana batatu bombi abakobwa bari batatu bose bari bafite bari bararitswe n'umubyeyi Bikira Mariya kubagira iboneke amabonekerwa bose uko ari batatu barabonekewe bakurikiranye abantu rero bari biteze ubutumwa budasanzwe birumvikana ko wari umunsi w'ibyishimo bikomeye ku bana babonekerwaga no ku bandi bose bari kibeho hanyuma umubyeyi Bikira Mariya agaragara ku buryo budasanzwe huko abuza abana kuririmba abuza abana kubyina aboneka afite agahinda kenshi abunga amarira mu maso ndetse Alphonsine wabonekewe bwa gatatu wamubona amarira atemba ku matama n'amagambo yababwiye uwo munsi n'amagambo akomeye ati nakwishima nte nakwishima ni ku munsi w'ibyishimo bikomeye wa Assomption ariko ati nakwishima nte kandi mbona abana banjye bagiye kugwa mu rwobo abereka n'ibindi bintu biteye ubwoba byavugaga ko abantu nibatisubiraho ati mugiye kugwa mu rwobo akabereka imivu y'amaraso akabereka imisozi irwana amabuye arwana igiti cyakumuriro kigiye gukongoka akabereka abantu bica abandi bakoresheje amacumu akabereka urwobo yeretse natari urwobo runini avuga ati abantu bagiye kugwa mu rwobo nyabuna abantu bagiye kugwa mu rwobo
umunsi rero wabaye umunsi udasanzwe mu magambo ubutumwa Bikira Mariya yatanze mu byo yerekanye no mu buryo na ubwe yerekanye aho kwerekana yishimye ku munsi wasomusi umunsi ukomeye we na kizihimbaza mu byishimo byinshi yerekana ababaye cyane kandi arira ibyo rero nta kuntu tutabikura menyigisho nibwo buryo nge niko mbibona nibwo buryo Bikira Mariya yashatse akabona bwa dufasha kumva uburyo twahimbaza neza Assomption ye biratwereka iki biratwereka ko Assomption guhimbaza neza Assomption si imihango y'inyuma ntabwo ari kubyina neza kuririmba neza n'indi mihango yose y'inyuma ngo bigarukiraho ngaho ntabwo twaba duhimbaje neza Assomption nk'uko bivuga Umubyeyi Bikira Mariya kuri iriya tariki ni uguhindura umutima nk'uko tumaze no kubivuga muri inyigisho ni ukugira umutima mushya wakira ijambo ry'Imana umukristo akihatira kurishyira mu bikorwa nk'uko Bikira Mariya yabigenje Kiliziya ihimbaza Assomption ihamagariwe kuba wa mugeni usukuye ku mutima ukereye gusanganira nyagasani Kiliziya ihimbaza Assomption ni igihe abakristu biyumvisha ko ari abagenzi hano kuri iyi isi isi ikaba atari ahantu bazatura ubuziraherezo kwejeje ubundi bazanyura ku iteme ry'urupfu basanga ubugingo bw'iteka bagomba gutegura muri iyi minsi ya none iyo rero ni inyigisho ikomeye Bikira Mariya yaduhaye ikibeho niyo mpamvu yabisubiragamo ashimangira ati nimwicuze turakira mu gihe twitegura Assomption turakira ubwo butumwa budusaba kwicuza umukristo wicuza niwe witegura neza guhimbaza Assomption umukristo wisuzuma akagerageza gukurikiza ivanjiri nk'uko Umubyeyi Bikira Mariya yabigenje niwe witegura neza guhimbaza Assomption icyo ni kimwe Bikira Mariya ikibeho adusaba kwitegura guhimbaza Assomption mu twemera kwicuza icyaha twemera gukurikiza ivanjiri y'umwana we ikindi cya kabiri nakivuga nte nuko umureba Bikira Mariya yaragaragaye ku munsi wa Assomption yaragaragaye yiyereka abana bose ari batatu kugira ngo bamurebe hanyuma uko bamuroye natwe barabitubwiye ni ukuvuga ko natwe mu bundi buryo natwe twaramuroye mu kwemera kureba Bikira Mariya guhimbaza umunsi wa Assomption ni ukureba Bikira Mariya ese kureba Bikira Mariya biturutse nongere mbishimangire nabivuze kare ni Yesu Kristo wabitubwiye yabitubwiye mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 19 umurongo wa 27 avuga ati dore nyoko bivuga iki bivuga ngo reba itegereze mumenye mukunde mwigane nkuko Yohani yabigenje nawe mushyiri wawe ni ukuvuga umufateho urugero rwo gukurikiza ivanjiri kuba rero Bikira Mariya yaragaragaye ikibeho ku munsi wa Assomption ni ukugira ngo twibutse icyo Yesu Kristo yadutegetse mu ivanjiri ya Yohani ngo murebe reba utasamanywe icyaha mu by'ukuri
muri uku kuyoboka Bikira Mariya no gukunda Bikira Mariya. Papa Paul wa gatatu niwe wavugaga ngo Kiliziya Yezu Kristu ni Kiliziya ifite umutima wa Mariya. Kiliziya Yezu Kristu ni Kiliziya ifite umutima wa Mariya, ifite umutima nk'uwa Bikira. Kubera iki? Nuko ni Kiliziya yitoza mu buzima bwacu, mu buzima bwayo, mu mateka yayo, kwakira jambo, gukurikiza ijambo ry'Imana, kugira imibereho ihuje n'ivanjiri nk'uko umubyeyi Bikira Mariya yabitanzemo urugero ku buryo bw'indashyikirwa. Niyo mpamvu rero umubyeyi Bikira Mariya ku munsi wa Asomisiyo agaragara, yagaragaye ikibeho kugira ngo si abo bana bamubonesha amaso gusa, kugira ngo isi yose, kuko ibonekerwa ry'ikibeho ryemewe ku isi yose, kugira ngo natwe mu kwemera tumurebe, twibuke kumureba. Iyo turebye Bikira Mariya twumva iki? Twumva imigenzo myiza ye, twumva ukwemera kwe, twumva ukwizera kwe mu bihe by'amage by'akababaro, twumva kwiyoroshya kwe, twumva ukumvira kwe ati ndi umuja w'Imana byose byo gushaka, twumva ukunda n'imbabazi bye, twumva ububyeyi bwe, twumva kwihangana kwe, twumva imigenzo myiza yose imuranga, kandi duhamagariwe kwigana. Mbona rero ubwo buryo Bikira Mariya yashatse ikibeho ku itariki 15 ku munsi wa Asomisiyon bwo kutwereka ikibi. Ibyukuri ni icyatwereka ngo nimurebe ikibi mukirinde, hanyuma nimumara kukirinda rero dore murebe umwiza, murebe umwiza, murebe umubyeyi Bikira Mariya mundore, jye ubabonekeye, dore uko Imana yifuza ko mwasa. Kuko mu by'ukuri Bikira Mariya yabaye icyo Kiliziya iharanira mu mateka yayo kuba cyo ubuzima bwayo. Ni uburyo bwiza umubyeyi Bikira Mariya adufashamo kumva uko Imana yifuza kutwahimbaza Asomisiyo, kwirinda ikibi no kwigana icyiza duhabwa mu rugero umubyeyi Bikira Mariya. Murakoze Monsenyeri, n'amagambo y'ibyiringiro, impanuro dukwiye gukomeza kuzirikana ko nk'uko Monsenyeri tubisobanuriye, Asomisiyo ijyana no kwihana no guhinduka no kumvira ubwo butumwa Bikira Mariya baje ababaye, ndetse na bimwe tukaba twarabibonye, ariko kandi tukaba dukwiye guhinduka. Monsenyeri turabashimiye ibisobanuro mwaduhaye kuri Bikira Mariya, ku mahame ya Bikira Mariya, ku buryo twahimbaza neza umunsi mukuru wa Asomisiyon. Mbere yo kurangiza, we na Monsenyeri jeboneza bari tariki 15 z'ukwezi kwa munani, ndetse tuzabashize imyaka 40 iryo bonekerwa mwadusobanurira ribaye muri 82. Ni byiza ko abantu bakomeza kubizirikana, mwabwira icyo abakristu babumva kugira ngo bakomeze kwitabira iyo pelerinaje, kujya ikibeho, kumva ubutumwa bw'ikibeho, ariko cyane cyane kubushyira mu bikorwa. Ni iki jambo rya nyuma wenda ni mesaje mwahaba abumva iki kiganiro? Nicyo nanjye nifuza mu mutima wanjye nk'umwana wa Bikira Mariya, nk'umukristu, ni ukureba Bikira Mariya, Bikira Mariya ni urugero rwacu ku munsi wa Asomisiyon, waba umunsi wo kuzirikana. Nicyo mbona yashatse kutwigisha ikibeho. Umunsi yabwiraga abana ati icyaha kiriho, hari ubwicanyi, hari uriya rwobo mugiye kugwamo, none murabyina, murabyina kandi hariho icyaha, kandi icyaha aricyo kibabuza ijuru. Akavuga ati ibintu birakomeye. Yashatse rero kuturemamo umutima, kutwigisha umuco wo kugira umutima wanga icyaha, kuko icyaha kidutesha amahirwe yo kujya mu ijuru. Icyaha kitubuza kujya aho yagiye.
numunsi rero numva rwose icyo nakwifuza nanjye nifuriza kandi nakwifuriza buri mukristo wese numunsi wo kuzirikana ku ijuru twahamagariwe twese no gusaba inema yo gukomera ku ijuru kuko twese turi abagenzi ibyo tunyura mu byano ku isi birahita byose ni ibikoresho byagombye kudufasha kujya mu ijuru ni umunsi wa mizero y'ijuru wo kuzirikana iryo juru kindi numva nakongeraho kuko turi mu Rwanda rwagize ibyago byo gupfusha kandi ku buryo bukomeye cyane cyane muri mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi u Rwanda ni igihugu cyamenetsemo amaraso Rwanda Abanyarwanda na Abakristu bafite ibikomere by'umutima byo kubura ababo umunsi wa Assomption uraduhoza uraduhumuriza uratubwira uti abo mwapfushije bari iruhande rw'Imana ni umunsi wo kwikomeza mabi mizero mahire ko n'abacu bagiye bari iruhande rw'Imana numva rero umunsi wihariye kujya kubasabira kubatura Imana ariko no kwizera ko ntabwo bagiye mu rwobo ntabwo bashyingwa bari mu gitaka ngo bagende uruhenu ahubwo bahamagawe n'Imana mu bihe bikomeye baba bagiye ku byo busanzwe urupfu rusanzwe abana bagiye kuri buriya buryo ariko bose bari iruhande rw'Imana twikomeze mu mizero yo kubaho iteka murakoze twari kumwe na nyiricyubahiro umusenyeri Edouard Mushumba wa diyoseze ya Cyangugu ku nyigisho nziza amaze kuduha ariko tunibutsa ko abantu bakwiye gukurikirana bagakomeza gusesengura bakamenya ubutumwa bakabuhuza n'ubuzima bwabo hari ibitabo byinshi byagiye byandikwa hari icyo umusenyeri yanditse ikibeho isi yasabanye n'ijuru nagira ngo dushishikarize abakristo kugura ibitabo nk'ibi ngibi kubisoma kubizirikana kugira ngo uwo mugisha twaherewe ikibeho n'ijuru udusakaremo nk'abanyarwanda twagize ibikomere uko umusenyeri bitubwiye turusheho kugenda dukira ariko tukira tugana aheza umusenyeri turabashimiye murakoze cyane twari mu kiganiro nyigisho za kiliziya mukomeze mukurikire Pacis TV.